Hey beautiful people, what's poppin'? Is it a commission that channel muri yagiye tandukanye by cousin kuri the focus wabo dusobanuye tugufure ko tumeze fresh. Umusije kwasona kafume ko ngo ga horror kitwa an American werewolf in London. Icyo tsaba gusana kunganda kuri like na share hanyuma wundi tukirira show film kitanzwe n'abasore bato babiri bo nya America witwa David Kessler na Jack Goodman. Abasore kano kanya rero bari muri trip yo kuzenguruka iburayi bwose aho bafite gahunda yo gusura imijyi yose ikomakomeye harimo I Paris, I Roma na Berlin. Ndetse kano kanya bari kuzamuka umusozi mu rumodoka rutwara intama mu gice cy'icyaro kiri mu majyaruguru y'Ubwongereza aho bari mu nzira berekeza mu Butaliyani. Ubwo urukerere rero rwabasatiraga umushoferi wari watwaye birwa rumodoka baparitse ku ruhande ahantu mu muhanda witaruye abantu abasobanuye yuko we agiye mu kindi cyerekezo. Gusa mbere yuko batandukana ahereza gasopano abasore babwiye yuko ngo bagomba kuguma mu muhanda munini bakinda kujya mu dushyamba cyangwa ahandi hantu. Nyuma y'ibingibi rero abasore bikomeye urugendo rwabo ku birenge, nyuma bidatinze baza kwisanga imbere y'akabari kitwe ngo ni Slot of the Lamp. Ariko kuri kano kabari bahita babona icyapa cyako kiba kiriho umutwe w'ikirura waciwe n'ururimi ruri hanze hashinzemo n'icumu. Ibyo ntibabyitaho binjiramo imbere bakigeramo, ariko abari kumwa bose ako kanya bahise baceceka batangira kubakanurira nta kintu kimwe bari kuvuga. Gusa igihe b'abasore batumije ko kunywa, abaturage baho ngaho bahise bongera bisubirira muri gahunda yo kuganira nkaho nta cyabaye. Ariko nyuma gato Jack yahise abona igishushanyo cya za nyenyeri za pentagram za Illuminati gishushanyije hagati ya buje ebyiri ku rukuta, arangije ahita abibwira David, hanyuma uko abiri bose batangira kugira amatsiko bibaza ikintu kiriya kimenyetso kivuze kuba kirangana ibiki. Bityo Jack birangira atangiye kubaza abaturage baho ngaho ibyo kimenyetso n'impamvu gishushanyije aho ngaho. Ariko akibibaza ku kanya b'abantu bose bari mu kabari bahise bongera bakicika batangira kubakanurira, ndetse ubona yuko bafite umujinya, ndetse kubw'impamvu tutabasha kumenya birangira abantu basore bahise basohora ngaho mu kabari. Igihe rero uko abasore babiri basohokaga mu kabari, umucuruzi wanga ubonaga yuko ameze nk'umuntu ufite ubwoba atangira kuvuga yuko ngo batareka abantu basore ngo basoke. Ariko abanywi bangaho bavuga yuko igihe cyose abo basore bari buze kuguma mu muhanda munini ngo bakirinda kujya mu dushyamba n'iki n'iki, nta kibazo bari buze kugira. Mashaka kuri icyo rero abasore babiri bakomeza bisohokera mu kabari nk'ibisanzwe, ariko bagenda bumiwe ariko ibibazo bimaze kubabaho. Ariko bikomeza urugendo aho bafite icyizere yuko wenda bari buze kubona ahantu hari nk'icyaro babasha gucumbikamo. Ariko nyuma bidatinze imvura yahise itangira kugwa, ndetse aho ngaho ku ruhande hose hatangira kuzura igihu. Ibyatumye ba basore batana bava mu muhanda munini basanzwe barimo batangira kugenda batazi ahantu bari kwerekeza, biza kurangira bayubye. Ndetse nyuma y'akanya gato cyane batangiye kumva amajwi y'ikirura cyangwa kiri kuvugira hirya yabo. Ibyatumye bagira ubwoba hanyuma bahita bemeza kugaruka ku kabari. Ariko nyuma bitegereje neza ahubwo bahise babibona bisanga bari muri twa dushyamba babuzaga kujyamo n'ubundi batabasha kugera ku kabari nk'ibisanzwe. Ndetse noneho amajwi ya cya kirura cyavugiraga kure kano kanya abari kuvuga nk'aho kibegereye, hanyuma abo basore bagahita babona ko byanze bikunze hari uruntu rw'ubusimba ruri kuza rubasanga. Bihuse rero bahise batangira kwiruka ngo bere ko batabara ubuzima bwabo bajya mu kindi cyerekezo. Ariko nyuma bidatinze ikirura cyaturutse muri cya gihu ku ruhande gitangira kwataka Jack, ndetse David ahita yihuta aje kumutabara. Ariko yagiye kuhagera atari Jack bamaze kumushwanyuza ako kashizemo. Nyuma y'ibingibi bya kirura cyase gihindukira na David ngo kimwatake, ariko kimugezeho mbere yuko kimushwanyuza nk'uko cyabigenje kuri mugenzi we. Abaturage baho ngo baratabaye bahita bakiraza gihita gipfa. Igihe rero David yari aryamye ku ruhande ari kugenda ahwera gake gake, yabonye umurambo wa cya kirura cya kimwatatse uri kugenda uhinduka nk'umuntu neza wambaye ubusa wuzuye n'amaraso bya danje. Akabara akabonye amashusho ye ahita akomeza. Nyuma y'ibyumweru bitatu ngibi bibaye, tubona David yikangurira mu bitaro mu Bwongereza aho yasuhujwe n'umudokteri witwa Hirsch n'undi mutipe guturuka muri ambasade y'Abanyamerika. Mbese aha ngaha David atangiye kubaza ibijyanye na ya nshuti, ari nabwo Dr Hirsch yahise amusobanura yuko ya nshuti Jack iba yarishwe. Ndetse ukurikije raporo yaturutse mu nzego z'ibanze ngo baravuze yuko Jack ngo aba yaratatswe n'umuntu w'umusazi wari waturutse muri gereza. Ariko David acyumva amakuru y'urupfu rw'inshuti ye arameze nk'umuntu utabyibuka yatangiye gupanika. Bityo rero umuforomo wari aho ngaho witwa Alex yasaza kumutera agashinge ngo amusinziriza. Ariko mbere y'uko asinzira neza, David yakomeje kuvuga yuko ngo atari umusazi waba batatse, ahubwo yari werewolf munini cyane uruntu rw'urura rwatanje. Ndetse na nyuma igihe yikanguriye yasuwe n'abapolisi babiri babashaka kubwira amakuru nyine y'ukuntu byagenze kuri wa munsi, nabo ababwira ya nkuru imwe babwiye yuko batatwe n'ikirura kinini bya danje. Gusa abo ba detective ntabwo bigeze bizeye ibintu yababwiye, ngo kubera yuko abatangabo ni babiri bose ngo bavuga yuko babonye umusazi ari we wataka abantu basore.
ngaho biba byatangajwe yuko umurambo wa musazi warabatatse ngari no warasanzwe aho basore batakiwe ndetse ngo na raporo yo kwa muganga ibagaragaje yuko uwo mugabo umwe ari we batatse ahubwo kano kanya abapolisi batangira gukemanga yuko David ashobora kuba afite ibibazo byo mu mutwe ashobora kuba ari kubona ibintu bidaye cyangwa na trauma. Mu mashaka akurikiraho rero David yatangiye kubona inzozi zidasanzwe aho bari kwibona ari kwiruka hano mu ishyamba yambaye ubusa ndetse anashwanyuza akantu kagasha akoresheje amenyo ye. Ubu ni kabaye. Nyuma rero igihe yakangukiye wa muforomo Alex yamusabye ko yagira akantu arya mbere yuko afata ibinini ariko David abwira wa muforomo ati genda ntari ibinini ndaza kubyifatira. Gusa wa muforomo yanze kugenda ahubwo yicara aho ngaho atangira kumugaburira nk'umwana ari kumwitaho ibintu byakoze ku mutima David byadanje ndetse ahita yisanga n'umukobwa rwose yumva atangiye kumukunda. Nyuma rero yongeye gutwarwa n'agatotsi n'ubundi yongera kubona izindi nzozi zidasanzwe aho yibonye n'ubundi ari kwirukanka mu ishyamba ariko nyuma y'iminota mike cyane yaje kwisanga aryamye ku gitanda cyo kwa muganga afite n'ibyinyo ameze nk'umuntu w'urukoko n'isura ye imeze ukuntu ariko nyuma n'ubundi arongeye yikangura aho yihuza cyane yahise abwira dogiteri ibijyanye n'izi nzozi ze ari kubona zimeze nk'ibintu bya nyabyo ariko dogita ahita amubwira yuko byanze yukunze ibyo ngibyo ari ibintu biri guterwa na ya toroma yahuye nayo na akisida aramubwira ati ntugire ikibazo ibintu byose bimeze fresh. Ariko David avuga yuko adashaka kuba ari wenyine ngo kubera ukuntu afite ubwoba ari gusaba dogiteri ko yamushakira umuntu hanyuma dogiteri amusezeranya kumushyiriza umuntu ndetse ku mugoroba kuri uwo munsi tubona David ari kumwe n'uwo muforomo Alex ku ruhande ari kumusomera ibitabo aho David yitegereje n'umuforomo akahita amubwira ko ngo ari mwiza byatari igihe bituma umuforomo nawe yirya. Ariko nyuma gato bidatinze yarongeye atwarwa n'agatotsi aho yongeye kugira izindi nzozi zidasanzwe aho yabonye itsinda ry'abagabo b'ibirura bambaye inifomu z'abanazi ndetse abo bagabo bari kwica umuryango we barangije batwika iwabo mu rugo barangije nawe bahita bamukata ingoto. Neza rero muri kano kanya David yahise yikangura ahita abwira Alex ibintu bamaze kubona mu nzozi ze. Alex wahise ubona yuko umugabo adatuje yahise agaruka kugira ngo agende afungura amarido David arebe ko yamera neza ariko muri ako kanya n'ubundi Alex yahise aterwa urungu rwuma na za dayimoni z'abanazi ibintu David yabonye n'ubwo ahita bizamuka byatari ahita noneho akanguka byanyabyo bigaragara yuko yari kurotera inzozi mu zindi nzozi. Igitondo gikurikiyeho rero igihe agiye gufata utwa mu gitondo David yasuwe n'umuzimu wa Jack wa mushuti we ndetse isura ye iba yangiritse bikomeye ubona yuko ari umuntu wapfuye zamani ariko David we yabibona agatangira kwizera yuko byanze bikomeye za nzozi ze no kubona ibintu bidahari ariko Jack we agatsimbara n'umugayo yuko ngo byanyabyo aranga ndetse akamusaba imbabazi niba bibashije kumuzengereza ariko akamusaba niba impamvu aranga nawe atari ku bushake ngo ngo yaje kumuhereza agasopo ndetse abwira David yuko ngo batatswe n'ikirura kinini kizwi nka linkathrop ndetse ngo kubera ko David cya kirura kiba cyaramurumyeho nawe ngo abagomba guhinduka ikirura nkacyo ikindi gihe ngo ukwezi kuzuye kuzagerera kandi ngo ari mu gihe cy'iminsi ibiri yonyine ngo mu gihe kuri Jack we ubu ngubu kano kanya afite umuvumo wo kwirwa agenda kwisanga tapfuye atari na muzima ndetse ngo ibingibi bigomba kuba kugeza igihe cyose cya kirura cya originale cyamwije amaraso yacyo akiri mazima cyangwa se kigifite undi muntu cyarumye. Ndetse Jack akomeza abwira David yuko ubu ngubu ari we kirura cya nyuma kubera yuko nawe wa muvumo aba yawukuye kuri cya kirura cyamwatatse ndetse kano kanya Jack abashaka yuko David yakiyahura kugira ngo uyu muvumo urangire ndetse banirinde yuko yagira abandi bantu yataka ariko David uri gutekereza ko byanze bikunze ari kubona ibintu bidahari yanga kwizera ibintu byose Jack aba ari kumubwira ahubwo agatangira guhamagara wa muforomo Alex awa muforomo akihagera Jack nyine yisaburi rwiyengero ndetse akanya David yatangiye gusoma Alex abwira uyu mukobwa ibintu byose Jack wamaze kumubwira cy'amateshwa ibintu batari kwizera ariko wa muforomo atangira kumara impungenge ngo yakubyanze kunze ashobora kuva ari inzozi mbi nka kwakunda bari kurota nyine. Umunsi ukurikiyeho rero David yarasezerewe kwa muganga hanyuma wa muforomo Alex amutwara iwe mu rugo aho abasanzwe aba aho bakigerayo umukobwa yabanje kumwisegura ahunga yuko ngo ubundi atasanga agira ingeso yo kuzana abagabo iwe mu rugo ariko umukobwa nawe yemeye yuko yaje kwisanga rwose yumva arimo akantu ari kwikundira n'umugabo ndetse nyuma rwose tubona bano uko ari babiri bari muri douche abo banakoze ka bwombo bwombo n'iki n'iki. Nyuma rero igihe David yagiye gukangukira yagiye muri douche aho yakanzwe n'ubundi na wa muzimu wa Jack yabonye muri miriwari ndetse kano kanya noneho Jack aba ameze nabi kurushaho ubona yuko biteye ubwoba kurenza ukuntu yari ameze ku munsi ubanza
hanyuma rero ko ari babiri bahise bajya muri resitora kugira ngo bajye kuganira, aho David n'ubungubu abakizera yuko ibi ari kubona Jack atarwo nyawe, ariko yanshutiye ihita imwibutsa yuko ngo kumusukurikiyeho ari bwo kwezi kuzuye kuzagera, arambwira ati wambare ukica kuko utazagira umuntu n'umwe wangiza. Ariko nyuma y'akanya gato cyane Alex yahise yinjira aho ngaho bari bari, yahise bituma Jack n'ubundi yongera buri rwiringiro. Hanyuma usukurikiyeho tubona wa mudogiteri Harsh ajya kuri ka kabari ka Slotted Lamp kugira ngo ajye kureba kuko anabaze n'ibyo David ari kuvuga ari ukuri. Ahakigerayo nawe yinjiyemo, abantu yasanzemo ukanya bose bahise baceceka ndetse batangira kumukanurira. Harsh rero yashatse kugeza kuganiriza abantu baho ngaho, ababaza ku bijyanye na rya bara by'Abanyamerika babiri batakiwe hafi aho ngaho, ariko Abanyakabari baho ngaho bose bahita bahakana bavuga yuko ngo ntacyo ya kimwe bazi kuri abo Banyamerika. Ndetse ibi ntabwo byashimishije wa mudogiteri, ahita akomeza avuga ngaho yisohokera ngo agende, ariko nibwo wa Balman mutoya yahise amugiraho hanze ahita amuhishura yuko koko b'abasore babiri b'Abanyamerika kuri wa munsi batatswe n'ikirura kinini. Ndetse anabwira Dr yuko ubukano kanya abantu bari bo bose bari hafi ya David ubuzima bwabo buri mu kangaratete. Igihe uyu musore yari agiye gukomeza kumusobanurira n'ibindi bintu byinshi, hari umusaza w'umunyacyaro aho ngaho wahise ugera aho ngaho atangira gutunganya ka gasore byahise bituma kivuga aho ngaho karagenda. Kuri uwo munsi nimugoroba rero tubona David ari wenyine handi muri ghetto, ubwo wa mukobwa Alex yari yibereye ku kazi. Hanyuma David agerageza kureba yuko yatampuriza igihe yireberaga televiziyo, ariko umubiri we utangira kumurya byatari no kumva ari kuribwa wagira ngo ari nko gushya, byatumye atangira kuvuza induru mu buribwe. Hanyuma nyuma y'akanya gato cyane umusatsi muremure cyane watangiye gukura ku ruhu rwe, ndetse ibintu by'ibyara binini bitangira guturuka muri inzara ze zisanzwe n'ibyinyo rwose binini bimeze nk'iby'amavampire, ndetse biza kurangira David ahindutse ikibura cya nyacyo ukwezi kuzuye kumaze kugera. Nyuma y'ibingibi rero David yatangiye kuzerera mu mihanda ya London aba ari gushaka umuntu yakivugana, aho nyuma bitinze yaje kugera kuri couple yari yibereye mu nzira igiye kwisangira hano ku karesitora. Ariko igihe bataragerayo neza byaje kurangira David abatatse ewan bose arabashwanyuza bya danger. Ndetse nyuma David tumubona n'ubundi agira ahapari ku imodoka bishaje ari hibiriye abasabirizi batatu n'imbwa yabo. Ariko imbwa murabizi zumva ibintu biri hafi aho ngaho, imbwa icyumba yuko hari ikintu cy'igikoko cyo cyangwa ngaho yatangiye kumoka bya danje, ndetse biza kurangira ihunze iva ngaho iragenda. Nyuma gatoya rero abagabo bumvise ikintu cy'igisimba kiri guhora kivugira aho ngaho hafi, batangira kubaza ati se hari umuntu aho ngaho hafi? Gusa mbere y'uko bamenya ngo igisimba ni ikihe, ewana cya kirura cyabinjiyemo bose kirabataka bose kirabica. Ndetse nyuma y'ibingibi David yakomeje ajya nono ahategerwa gari ya moshi, aho n'ubundi yatakiye undi mugabo wari uri guhitembera nawe birangira mwishi. Amashusho rero atakomereza mu gitondo gikurikiraho ubwo David yikanguye yambaye ubusa aryamye muri parike afunganye n'ibindi birura byenzi bye, ariko akanya ahita atungurwa byatari kubera yuko nta kintu na kimwe yari kwibuka mu bintu byabaye mu ijoro ryabanje. Arangije ahise yurira fence yaho ngaho ahita acika arangije kugira ngo arebe ko yahisha umuhumeto na sisiteme y'ibye udupurizo tw'umwana, arangije yiba n'ikoti ry'umukecuru wicaye ku gatebe. Ku rundi ruhande rero wa mudogiteri Harsh nawe asoma ku kinyamakuru ibijyanye na ya nkuru ngo y'abantu batandatu babishwe mu ijoro ryahise. Hanyuma ku rundi ruhande nyuma gato cyane David nawe yagarutse handi kuri ghetto ya wa mukobwa Alex, hanyuma atangira kumusobanura ngo uburyo nawe ngatazi yaje kwisanga muri parike mu iki gitondo. Gusa Alex we ntabwo yigeze abitekerezaho cyane cyangwa abiha umwanya, yatekereje ko byanze bikunze, ariko kuri David abona ibintu bidahari. Atubwo ni inzozi tu. Ariko bakiri kuganira yahise amubwira kuri telefone na Dr Harsh, wahise amubwira yuko ngo afite impungenge ku buzima bwa David, ndetse amubwira yuko ngo ashaka kuza kumusuzuma nyine bakareba uburyo ameze. Arangije ahita asaba uno mukobwa yuko aza kuza kumuzana kwa muganga bintu Alex nawe yahise yemera ku kanya. Nyuma rero tubona bari mu gataxi voiture ubwo David ngo yageze gute rwose ngo yumva afite agatege byadanye, ndetse atabwira Alex yuko ngo yari amaze imyaka myinshi atari yumva ameze neza nk'uko nguko. Ariko ikiganiro cyabo cyarogowe n'umushoferi w'agataxi wahise ubabwira ibijyanye n'amakuru y'abantu batandatu babishwe mu ijoro ryahise. Ariko David ayo makuru akiyumva yamuduye ibyishimo ihinduka, ndetse ako
kanya ahita abona yuko ibyo bamushuti we cyake yambwaga ni ibyanyabyo ndetse ahita yumva iko byanze ukunza abo bantu babapfuye ari bo wabishe arangije yihuse cyane yisagarika ya taxi azisokamo aho yahise agenda yegera umupolisi wari aho ngaho hafi aho yagiye mira icyavuga yuko ngo ari wishe abantu batandatu ndetse abari gushaka yuko umufunga ariko uwo mupolisi ntago abyizera avuga ati umuntu ni kuvuga gutyo byanze ukunze ntago ari byo yanga no kumufunga nta mpamvu hanyuma David byari bicanze rero yahise yiyongeye yigira Alex aho yamuhaye akabizu amubwiye ko amukunda byatari ko ngo agomba kumujya kure uvuga impamvu z'umutekano we Alex rero biramucanga ibyo uyu mugabo ari kuvuga ariko David nta mwanya n'umwe afite wo kumusobanurira ahubwo ahita atangira kwirukanka n'ubundi amuhunga hanyuma amashusho kuri icyo tubona David ari kugerageza kwikata imitsi ku kaboko imitwara amaraso menshi kugira ngo arebe yuko yakiyahura ariko yabantu ubwoba ari ubwoba kuyambura ubuzima neza biramunanira arangije ahita nabona neza umuzimu wa Jack uba uri hakurya ariko kano kanya uba umeze nk'uwatangiye kubora ku buryo neza ubu wenda kumera nka skeleton hanyuma David yatangiye gukurikira ahantu wa muzimu wo winjiye aho berekanira filime ahakigeramo yasanzemo n'indi mizimu y'aba bantu batandatu bose abayishye mu ijuru ryahise abo bose batangiye kumwumvisha ko ngagomba kwica bagashaka uburyo bworoshye ndetse butari buze kubabaza nyina kisoza aho bamusaba nko kwirasa cyangwa se wenda agacunga gari yamushikiyeho gasimbukiramo gusa David n'ubu ngubu ntago bari kumva uburyo ashobora gukora ikintu nk'icyo ngicyo abagikunze ubuzima ndetse cya kanya gato cyane ukwezi kuzuye n'ubundi kwarongeye kuragira ndetse David ako kanya wari wabuze kuraje zo kwiyahura yahise yongera ahinduka ikiwura ku yindi shuro ndetse imizimu yari aho ngaho yose ihita iburirwa irengero ndetse David aho ngaho abantu bari bakiri bazima ewana bose nabo yatangiye kubica asya tanzitse nyuma bidatinze rero abapolisi benshi baratabaye bagera aho ngaho ariko binjiye mwerekana ngo filime basanga atari icyura kiba cyamaze gucika hanyuma jo David wabaye icyura ewana yatangiye gutera ubwoba no kuzenguruka mu mujyi wa London yataka abantu ewana mu mujyi aragenda aba makavuyo n'impanuka nyinshi byatari ndetse igihe hari umupolisi wari ushatse nko kumufata kugira ngo arebe ko yamufunga ewana David wabaye werewolf yamukase umutwe ibyahise bituma abaturage bose ewana batangira gukuramo akabo karenge birukanka bahunga bya danje ku rundi ruhande rero Alex yari yisinziriye ubwo yagezweho na wa mudokter Harsh utumubwira ibyo amabara bari kubera hanze hanyuma uko ari babiri bose bahita basohoka cyane ko dokter yamaze kumbwira ko byanze yukunze ari David uri gukora bino bintu bihuse rero bahise baza aho amabara yose aba ari kubera hanyuma bahageze baza gusanga David wabaye werewolf hari ahantu ku ruhande bamutsindiye imodoka za polisi zamuzengurutse ku buryo nta nzira n'imwe yo gusohoka ndetse abapolisi benshi babari inyuma y'imodoka nyine biteguye neza kugira ngo atagire umuturage wongera kwinjirayo cyakirura kikamwica amashusho nyuma rero tubona Alex aca mu bantu bose b'abapolisi akagera ahandi neza David w'ikirura aba yakwameye buze uburyo yacika aho n'amarira menshi uyu mukobwa yatangiye kubwira David wahindutse ikirura ngo uburyo abapolisi bagiye kumwica naramuka adahagaritse bino bintu byo gukomeza kwica abaturage ndetse anemerera David yuko nawe ngo yabyarangiye amukunda byatari ndetse by'akanya gatoya cyakirura David nyine kiba kimeze nk'ikiri kumva ibintu we kukibwira by'amarangamutima kikamurebana impuhwe ariko nyuma gatoya akuburura nyine kakahita kazamo kigatangira guhuma kimeze nk'ikigiye kumwataka abapolisi bari aho ngaho babibonye bose ntabwo byiza bata umwanya bahise bakirasa ewana aho kanya yikubita hasi ndetse David yongera guhinduka David ari gupfa apfira neza mu maso ya sheri we ariko nubwo David yari apfuye ubona yuko apfanye akantu kameze nk'akamwenyu ku maso ye kuko uwo wa muvumo wa werewolf no kwica abantu noneho ugeze ku musozo ya that's what's up ariko filime kaje kuri musi nakarangi nizeho kabashimishije ingeri the focus until next time peace